Picho, ci vuole accesso di tango a linea. Thank you.
Mutoza nyuma y'urugendo rutari bugufi muva mu gihugu cya Congo muza mu gihugu cya Ethiopia uyu munsi nabwo habaye urundi rugendo muva Addis Ababa muza Mekele ni imyitozo ya mbere ikipe y'u Rwanda ikoze yatubwira umwuka uri muri ikipe n'umunsi musanzwe ya usibye umunaniro nyine w'urugero nk'uko wari ubivuze haruguru birumvikana mu mubiri iyo utaryamye neza iyo uzi ko ugomba kuzinduka amasaha runaka utagomba kuyarenza kumanone waryamye hafi mu gicuku n'urugendo rurerure ngira ngo ntabwo ni mvune ku bakinnyi birumvikana imibiri yabo ntabwo bikire ponda neza ariko ni byiza ko ubu ngo twamaze kubona aho tuba bariye babonye ibyumba twitoje kandi ngira ngo si n'ubundi ntabwo baragaragaza sinyo z'umunaniro cyane ku buryo wenda wavuga ngo ni ikibazo gikomeye gusa uko bareponze imyitozo uko twatangiye n'uko basoje ngira ngo ibintu byari byiza coach tubonye séance ya mbere nubwo umuntu yavuga ko wenda yari recovery session ariko tubonye mwibanda cyane ku gukina umupira amapasse menshi kuba trop technique cyane gukoresha ubwenge kurenza uko umuntu yakoresha condition physique niyo logique mutegura mu mukino wa Ethiopia ya mbere na mbere urumva ko twebwe iwacu dukoresha ibuga bya synthetic match akaba twakeneye kuri Perus synthetic hano ni ibyatsi kandi urabona ko ni ibyatsi bisa nkaho ari byinshi mu gatoya birumvikana rero ko twagomba kugira séance ya technique cyane cyane impira igendera hasi amapasse yuta amagufi n'amaremare amakombinezo amamuvuma y'abakinnyi amapere de bar ngira ngo rero byo kugira ngo tubashyire muri izo situation kuko nizo tuzabanza kuri match hanyuma ngira ngo séance yakurikiyeho byo uwo tuzakina nawe ni bwo buryo akina bisaba ko umwegera kugira ngo ushobore kumwakira nta kintu dupira tugufi twegeranye so birasaba ko mu gihe cyose abantu bafite umupira tuba dufite byibuze abantu bo kubashyira iyo pressure ariko natwe BNC tubure ekipe tukaba dufite ubwo bushobozi bwo kuba twawukina ariyo gutanga iyo option ariyo gutanga ibyo bisubizo kugira ngo umupira mu by'ukuri uve hamwe ugane n'ahandi turi kuwa gatanu umunsi wa preparation usigaye ni ku munsi w'ejo watunyuramo gato kuri gahunda ku munsi w'ejo ku ruhande ruri technique niki giteganyijwe gahunda wenda guhera aka kanya tugiye kuri hoteli abakinnyi n'ukaraba bakarya bagasinzira twumvikanye amasaha ko turi bakuriho amatelefoni kugira ngo bitewe n'izingendo tumaze iminsi turimo kugira ngo barusheho kuryama ndetse no gusinzira no kuruhuka kuko nanone iyo uryamye ahantu bwa mbere udasanzwe uryama hari ukuntu bigutonda kugira ngo ubone ibitotsi isongera ngo ni ukugira ngo tubafashe kuruhuka ariko natwe mu by'ukuri tubategura ko bazatanga imbaraga zabo ku munsi wa match hanyuma gahunda y'ejo uko imeze mu gitondo birumvikana ni breakfast ariko saa yine turaza gukora marche yacu kugira ngo nanone duse nk'aho tujye muri moteri kuko urumva kuryama ijoro ryose moteri imeze nk'aho itameze itagikora so iyo dukoze iyo marche ya mu gitondo ni nko gushitura moteri kugira ngo imyitozo nimugoroba tuze kuyikora amaguru ari fresh ndetse n'umutwe wari fresh kuko baba bamaze umwanya munini cyane mu byumba nta kibazo kiri mu bakinnyi bose badahari abakinnyi bose barahari nta muntu umwe ufite ikibazo cy'uburwayi bose uko twaje bose baracyari bazima bameze neza n'imyitozo barayikora neza murakoze cyane coach murakoze nawe navuga ko n'imyitozo yagenze neza kuko ngira ngo uko bikurikiranye twabanje kureba ikibuga kinini dukorera ku masintetike cyane ariko nanone turi ku kibuga cy'ibyatsi navuga ko ni ikibuga gifunguye byanze bikunze kandi twifuza kuzakivana nk'intsinzi birashya bishyiraho Haruna wari uri kapiteni ku mukino wa gishuti na Congo gahunda yo kutabona ibyangombwa ikomeje ubwo automatikamani wowe kapiteni aba basore nyuma y'ingendo nyinshi zitandukanye tumazemo igihe na nyuma y'uyu mwitozo navuga nyawo wa mbere ushyira umukino mufitanye na Ethiopia ari wo mukino kizigenza niko navuga bahagaze gute kugeza ubu ngubu umudu muri camp iteye gute anava ko kugeza aka kanya umudu muri camp ni nziza ngira ngo n'imyitozo urabona ko abantu bari enjoyinga neza anava ko n'amacu ya Congo hari isura nziza dusigiye umwuka mwiza icyizere kirahari no mu bakinnyi muri rusange uko turi kuganira buri wese arakubwira ko yakaniye uyu mukino yafashe nka finali ni umukino uzaba ari uw'amateka murakoze cyane kapiteni murakoze